Hoş bulduk. Sağ ol. Rwose mpagasomye. Ah, oya, urakoze, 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 nuhoshe. Nasılsın Zehra? Zehra, umeze ute? Sağ ol. Ah, meze neza, urakoze mama. Tugende, hari aho baciye. İnşallah bir başka zaman. Porampora. Kumbe hakuno kuri uru ruhande, uyu nguyu ntabwo ameze neza, apfushije papa. Ne dediler? Nasılmış durum? Ngeze mu rugo agiye gutanga inkuru, baracyocyorana na mama. Görüyor. Mama nawe nimba apfuye ntabwo mbizi. Görünmez kaza. Iyi agisida ntiyari yateganyijwe, byatunguranye, ni igisida yaje gutyo gusa. Endam. Polisi yaje gukora iperereza. Evet. Ben yardım... Edamu. Ceren Hanım da kızı o. Abana b'abavandimwe, njye ndasisita we. Üvey kız. Uriya ni umwa amva, ntabwo ari mama, ni muka data. Olay. Yaguye ate rero? Ni ibiki byabaye mu rugo? Görmedim. Asıl Njye ntabwo nayibonye. biz de anlamadık. Nyine biba rwose, ntabwo tuzi ukuntu byabaye, byaba bitunguranye. Bilmiyorum, dengesi. Yari arimo asohoka agenda, Merdivenlerden yuvarlandı. abura balance, agwa kuri escalier, ahita ampamagara ambulance, tuza kwa muganga. Byari ryari? Bahçedeydim. Bağırışmaları duyduğumda kuş Njye nari ndi muri jardin, nagezemo ndani, numva ibintu birimo gutimbagurana hasi. Nuko yari ari kucyocyorana n'andi bacyocyorana, ni Ceren. Demek istemiyorum tabii. Hani böyle Nta kindi wenda ndimo ndavuga gusa, n'ubundi ni ibisanzwe kuba mama n'umwana batungana, nta birenze. Endam Hanım biraz şeydi, sinirli. Ikindi yari afitemo akantu k'akajinya ukuntu. Kavga mı ediyordunuz Ceren Hanım? Kuki mwacyocyoranaga? Mwapfaga iki? Tartışma. Twatonganaga, ntabwo twarwanaga, nta kindi. Kubera iki mwatunganaga nyine? Mwapfaga iki? Kumbe hakuno kuri uru ruhande. Eline sağlık kızım. Asıl senin eline sağlık. Urakoze cyane mwana wanjye, urakoze. Yapmış. Cemil. Canım. Nateguye byinshi, oya oya. Sanki misafiriz. Ahanga abashyitsi siyo baje ko barengera, muryoherwe namwe. Biz de Baresha. de pişi falan. Ata kuza kwanyu byabaye byiza kuko twabashije kurya utuntu nk'utu tumeze neza. Sen akşam dolmaları lüp lüp götürürken böyle demiyordun ama Kevser Hanım. Abadamu iyo bari kumwe nawe urabyumva nyine, baba batekeye tumeze neza, kandi mu bisanzwe ntabwo tujya tuboneka, ni wapa. Anlatsanıza. He vallah. Yeah. Yine Cicai de ne yapıyor ki? Aman Kevser. Söyle deme. Niye? Bu evden Cehide aracyari mubaya cyane. Adımı- None ngo kuba yatuye hariya muri mansion ntabwo bivuze ko atari umwana wanjye. Ndamwigize, ninjye wamubyaye, ndamuzi. Cehide ni mubaya cyane, agira imico, ni mapanze, ni amabara. Tamam Cemile yeter. Nshaka indimu yo kongeramo hakuno mu cyayi we. Kanaye nzane serviette, abana baco basige bakecuru baganire. Başka oluyor değil mi? Abakobwa ni umugisha. Diyorlar işte öyle. Buriya bamaze gukura rwose bagufasha byinshi. Bekleye dursun. Ay ay ay, meni wanjye we. Ne oldular? Şöyle Bagiye gukura, sibyo? pek hoşuma gitti. Rwose uburyo bamezemo, iyo batambura baseka bishimye, biranezeza. Benim de olsaydı şimdi. Zeynep nawe yakabaye ari ahangaha nyine. Baba barikanga, ntaribagirwa umwana we. Zeynep yarapfuye gusa hakurya muri dusize bavuga ko bamwadopse kandi yitwa Zeynep. İçinde yatsın yavrum. Ntumbaze nimba ari amazina amwe cyangwa ari ukundi kuntu byagenze. Kature filime iracyajya mbere. Uretse kuba twavuga ngo Imana imwakire mu bayo, nta kindi twavuga. Zaman en iyi ilaçtır derler ama evlat acısı. Bavuga yuko buri gihe ari we, ari rwo rukingo cyangwa se ari umuti mwiza. Gusa nanone kwibagirwa umwana ni ikintu kitoroshye, nta n'umuntu n'umwe ushobora kugishobora. Nibyo. Amin. Nibyo rwose mukundwa, nibyo. Babamdan duyduklarımın doğru olup olmadığını öğrenmeye gelmiştim. Naje nje kugira ngo mbaze ibyabaye, n'ibyo data yambwiye ari ukuri cyangwa atari ukuri. Ni uko. Kendisi düştü. Yari agisida. Siz hiç dokunmadınız. Yaguye kuri escalier, sibyo? Öyle. Nta n'umwe wamukozeho, yigushije. Tabii ki dokunmadı. Cyane. Zaten Endem Hanım Ah, ikindi yari yanasinze, officer, yari yasinze rwose. duydum. Nabyumvaga ko yari yanyweye mu gitondo mu ruturuturu whisky, ariko ntabwo isaba kuyinywa ari mu gitondo cyangwa nimugoroba cyangwa ryari. Alınca yeni bir şişe açtırmıştı. Nyuma yo kumenya ko umugabo we nyine yapfuye, byari ikibazo, yari shock, urumva rero, ni hatari. Oh, ndabyumva. Anlaşıldı. Officer hano ari kumva pora pora. Grand Secret episode ya mbere aba hakuno. Aval aval bakıyor. Kazimu rero mba ndamubonye, aracyari wawe, ntajya ahinduka, uwo mureke. Bakar. Ahubwo mbwira, crush wawe bimeze bite, eh? Ya Pelin. Ariko se Pelin batatwumva ariko. Ki dedim kız. Barış Aha, mvuze iki? Nigeze mvuga izina njyewe? Biliyorum onunla. Hari uwitwa Baris. Do reba ukuntu muri iyi minsi ameze, bazamugutwara uri aho. Baris, Baris, ntumbaze ngo ninde, ariko ngo ni crush wetu. İşte gerçek aşk. Ndabona ntarabona umukunzi wa nyawo. Uwo babonye bose barajyana, barasohokana. Hala birlikte. Yapu. Sen daha otur gün. Ntarenzeho iminsi 18 wasanga ibi ngibi byo. Sasa maniga banze, nta muntu bajya bakundana ngo barenze iminsi 18. Uyu wenga iminsi 18 irarenze, wasanga ari ibya nyabyo. Seni seviyorum. Ntako se wagiye ukavuga ko ukunda umuntu basi rimwe, ko wasanga ubonye ihirwe ryo kuzabivuga inshuro zitabarika. Bir daha asla Nuhoshe. yapamayacağım. Wenda nta mwanya wo guhora tuzongera kubonana kubera ko wamutwaye. Ama. Ntako se mwigeze mubivugana se? Twari turi abana rega, tuza sha. Böyle yapıyorsun. Bak her sefer. Ko se buri gihe nawe nukomeza uramvangavanga, urancanga, eh? Düşünce akıl seninle. Erega iyo ukunze buriya uhinduka nk'akana, uba mwiza. Aşk biliyorum. Urukundo rwanjye ntirushoboka rero, urabizi, eh? Bu limonlar. Ariko sera mwabuze indimu ye, niko babanje kuyamenaho, kumbe hakuno kwa muganga. Doktor Hasan Sam Emeriyantene ngo ni emergency uyavayo mumbwire. Sen biliyor muydun? Wari ubizi ko ntari umwana? Neyi Ceren Hanım? Evet. Nzi iki ko nadopuswe? Wari uzi ko nadopuswe? Yok vallahi. Ego mbana. Ekmek Kur'an çarpsın bilmiyordum. Ntabyo nari nzi pe, nabyumvishe uyu munsi Ceren. Ya kızım, nedir bu böyle Allah aşkına üst üste? Geçmiş olsun. Nasıl annenin durumu? Ihangane ku byabaye rwose. Mama ameze ati mama? O kadın benim annem falan değil. Ko wagiye urekasha usi ibyabaye, ntabwo ubizi, uriya ni mama nuhoshe, eh? Yarumirwa. Biliyor muydun evlat? Ese ubundi we wari ubizi ko nadopuswera? Oya, wari ubizi sibyo? Biliyordum ama. Mbwira ukuri, wari ubizi, eh? Yemin ediyorum Wabimenye ryari? öğrendim kızım. Nakubeshye, nabimenye nanjye uyu munsi. Önce söyledim. Mbere y'uko uza twabanje kuganira na so. Başka ne dedi? N'iki kindi Say. ntazi? Sen de babasın. Yavuze ngo nzakwiteho, ngo nanjye ndi umubyeyi, ngo nzakora icyo ukeneye cyose. Papa yamukundaga bya nyabyo, gusa tubonye mama ntarimo akabazo, ntabwo yamwikozaga, ni ikibazo. Episode ya mbere, Grand Secret. Diye. Nefes. Nonese ugiye? Ngiye kuba mfata akayaga. Bırakın. Mwamuretse wenyine ra? Umukobwa byaramuriye, ntazi ngo arakora iki, biragenda bite, ni agahinda. Grand Secret, Le Grand Secreto porampora. Kumbe hakuno kuri ruhande. Çaydan. Tayde, murakaza neza, umeze ute Atil? Iri zina twaryumvishe, Atil ni umugabo wacu. Gelin bakayım şöyle siz. Mwebwe mubanze mucana tuvugane muze. Çayde. Nereden geliyorsunuz böyle? Muvuye he? Geliyoruz. Kwa mukuru wawe. Vardı sarmaşıkta. Salmasu. İkiniz aynı Ntimwagiyeyo? kullanmayacaksınız değil mi? Sinagura nababwiye ko mutazajya muva hano ngo mwese mugendere icyarimwe? Evimi ziyarete. Urabizi ko cya wari umunsi wo kwibuka umwana wawe, urupfu rw'umwana wanjye, urabizi. Öyle. Ah. Sağ olsun Imana imwakire. bizi. Ndashimira Çay içmeye Omel yaduhaye karifuti ducaho kugira ngo dusangire ka cyayi ukenda byumva. Vardı aslında. Ariko Lemeni Yeremani yarabizi. Bunun ölümü yıl dönümü. Ko n'ubundi uyu munsi navuze ngo ndabizi, ariko uyu busobanuro uyu mudamu sasa nimba ari wa wundi wa kera twibukaga, niwe warangiye aba babyeyi umuntu ushobora kubatwarira umwana akabaha amafaranga muri umuntu w'agakira. Chayide ni Kahide nimba ntibeshye, yatangiye kwibuka damu twarabubonye. İmzalattım sorun yok. Byose byatunganyijwe, nta kibazo, ntanasinye, nta kindi. Uyu ni wa mama wapfuye. Tamam. Sawa. Şimdi şöyle yapacağız Banu. Bu yeni aile çocuğu nüfustan düşürünce bana haber vereceksin. Aha, hanyuma umuryango umara kwa rojisitira umwana amazina yawo uzambwire, nta kibazo. Nerede dersin ne diyeceğim ben? Yaptırdık Hanyuma Banu. ibindi bizajya nyuma, tuzababwira ko umwana yapfuye nk'uko twapanzwe, none bansaba igituro. Neyse. Ibyo byihore byose byarateguwe, nta kibazo. Tamam. Bari bapanze. Düşersin. Paranın yarısı. Yaramwishyuye, bamuhaye igice none. Böyle mi konuştuk biz senin? Umpaye igice kandi tweme umva, ibi ngibi urabizi ko atari ibintu bipfa guhubukirwa. Ideni ryawe naryishyuye, urusimbi rwawe rwose ntugire ikibazo. Konti ariko urabizi ibyayo, nzamenya ko rero nta kibazo kizaba arimo arakwakira umwana we. Ugira ikibazo, amafaranga yawe arahari.